Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha, Imana ibarebe neza, Imana ibaganze cyane. Abantu mudukurikirana, ndabashimira cyane ku bitekerezo byanyu, uburyo muduha kuraje. Imana ibahe umugisha. Hanyuma rero ndagushimira cyane wewe wakanze subscribe, Imana iguhe umugisha. Wowe ushyiraho akantu ka like, Imana iguhe umugisha. Kandi wowe umpa komenti ukambwira ngo ni courage, ukambwira ngo merci, ukambwira ngo imbere cyane, ukambwira mbese Imana iguhe umugisha kuri buri kimwe ubasha kumbwira kugira ngo nkomeze ne gucika intege. Imana iguhe umugisha. Hama rero ndagushimira cyane nawe ujye ukora share ukapostinga. Mana ndagushimira igihe cyo umpa ukurikirana icyo Imana iba yashyize ku mutima wanjye kugira ngo tugisangire. Imana iguhe umugisha cyane. Hanyuma rero ndakomeza cyane. Umuntu utameze neza nagira ngo mubwire ngo akomere, nagira ngo nkubwire ngo humura. Uyu munsi nubwo utameze neza, ejo birashoboka ko wazamera neza. Niyo si turimo, nibwo buzima. Uyu munsi ubumeze neza, ejo ntubumeze neza. Ubwo rero ihangane, wowe uri mu gihe cyo kutishima ukomere cyane. Siko bizahora kubamutegereza, keretse kubava mu isezerano nta mpamvu. Rero komera. Kandi abari mu byishimo, abantu bari mu minsi yabo y'umunezero, nababwira ngo congratulation, nababwira ngo courage, nababwira ngo ibihe byiza. Imana ibahe umugisha. Hanyuma rero mu minsi yashize nagiye mbapoza mbabwira ngo hari indirimbo, nagiye mbabwira ukuntu nzabaho ubuhamya bw'indirimbo, uburyo zaje, uburyo Mwuka w'Imana yagiye azimpa. Harimo abansabye umushinga, harimo abansabye hora wirira, hari n'abandi bagiye basaba indirimbo zitandukanye. Murihangana, uyu munsi ntabwo nje kubahereza ku buhamya bw'izo ndirimbo, ahubwo murihangana mbahereze icyo Mwuka w'Imana yampaye kugira ngo mbahereze. Ubuhamya n'ejo cyangwa ejo bundi, ubuhamya n'ubutaha, kandi nzi yuko muramfite nanjye ndabafite. Mu gihe tugihari byose biracyashoboka, mu gihe tugihumeka byose biracyashoboka. Imana ibahe umugisha, kandi Imana ibaganze cyane. Rero kadusenge Imana, hanyuma tuyereke gahunda, dukomeze kwishyira mu biganza byayo. Hanyuma mbahereze, mbapfundurire agaseke. Mwuka w'Imana yampfunyikiye kugira ngo mbahe uyu munsi. Imana ibahe umugisha, kandi Imana ibishimire. Data wa twese mwiza, turagushimiye. Tugushimiye ko wabanye natwe iminsi yose itambutse ubugingo bwacu. Wagiye urwana intambara tuzi n'izo tutazi. Turagushimira ingabo nyinshi utanga zigapfa ku bwacu. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro, nyiribihe. Turakwinginze kugira ngo n'ubundi utwezeho gukiranirwa kose, utubabarire icyaha n'igisa nacyo. Twamenye ko ntawe uzajya mu ijuru adakijijwe. Niyo mpamvu dukishijwe bugufi, no kugira ngo imbabazi zawe zitubeho none, imbabazi zawe zitwomeho ibihe bidashira, kugira ngo ubwo uzaza uhamagaye amazina natwe tuzumva ayacu, tukwitaba izina ryawe rihabwe icyubahiro. Bana natwe rero muri uyu mwanya, ijambo ryawe reka ribe ijambo ryo kutugirira umumaro, ribe impamba muri uru rugendo, kandi unyemere abagiye kuryumva ntabaribo, ahubwo izina ryawe rikomeze rihabwe icyubahiro. Ngaho umwigisha n'umwigishwa tugabanira imbere y'amaso yawe. Urakoze, urakarama, mu izina rya Yesu niho mbyambaje, amen. Uyu munsi rero Mwuka w'Imana yampaye ijambo riri muri Yesaya igice cya 40. Yesaya igice cya 40. Imana ishimwe, kandi Imana ihabwe icyubahiro. Yesaya igice cya 40, turasoma duhereye ku murongo wa 12. Yesaya igice cya 40, turasoma duhereye ku murongo wa 12. Imana ibahe umugisha cyane. Haravuga ngo, umutwe w'amagambo uravuga ngo uburyo Imana ikomeye, uburyo Imana igize gute ikomeye. Mu by'ukuri uyu mutwe nawo tuwuvuzeho twavugaho byinshi, uburyo Imana igize gute ikomeye. Mu ruhande rwanjye hari uko nayivuga, hari uko nayivuga, nkavuga uburyo ikomeye, uburyo yanyeretse gukomera kwayo. Nawe hari uko wayivuga uburyo yakweretse gukomera kwayo. Muri rusange hari n'ibindi twafatanya tukavuga uburyo Imana yacu ikomeye. Imana ishimwe, kandi Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusome mu izina rya Yesu.
Ninde wigeze kugera amazi y'inyanja ku rushyi akagendesha ijuru intambwe akageresha ijuru intambwe z'intoki akabona indengo yajyamo umukungugu wo ku isi agashyira imisozi mu gipimo n'udusozi akatugera mu minzani 13. Ninde wigeze kugenzura umwuka w'Uwiteka akamuhugura nk'umugira inama? Ninde yigeze kugisha inama kandi ninde wigeze kumwigisha akamwereka uburyo bwo guca imanza zitabera, akamwigisha ubwenge akamuha uburyo bwo kwitegereza? 15. Dore amahanga ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi agereranywa n'umukungugu ufashe ku minzani. Dore aterura ibirwa nk'uterura akantu gato cyane. Lebanoni ntihaba inkwi zo gucana zihagije, kandi n'inyamaswa zaho ntizashyika kuba igitambo cyoswa. 17. Amaso ye amahanga yose ni mu maso ye amahanga yose ni nk'ubusa, kuri we abarwa nk'ubusa ndetse ari hanyuma y'ubusa. 18. Nuko rero Imana mwayihwanya nande cyangwa mwayigereranya n'ishusho ki? 19. Dore igishushanyo kibajwe umucuzi abanza kukiyaza, umucuzi w'izahabu akagiteraho izahabu akagicurira imikufi y'ifeza. Umutindi 20. Umutindi utabona ituro ringana rityo ashaka igiti kitazabora, maze akishakira umukozi w'umuhanga wo gushinga igishushanyo kibajwe kitazakuka. 21. Mbese ntimwamenye kandi ntimuranyumva? Ntacyo mwabwiye uhereye mbere na mbere, uhereye igihe isi yaremewe, ntacyo mwasobanukiwe. Iyo niyo 22. Iyo niyo yicariye hejuru ku rusenge rw'ijuru abaturage bo mu isi bameze nk'ubuzikira. Niyo ibamba ijuru nk'inyegamo, ikaribamba nk'ihema ryo kubamo. 23. Ibikomangoma ikabihindura ubusa, n'abacamanza bo mu isi ikabahindura ibitagira umumaro. 24. Ni ukuri niyo bagiterwa ni koko niyo bakibibwa, kandi igiti cyabo niyo kigishora imizi mu butaka. Imana ibahuhaho bakaraba umuyaga wa serwakira ukabayora nk'ibishingwe. 25. Murihangana dusome iri jambo rwose turisoze. Imana ibahe umugisha cyane. Tugeze kuri 25, mwihangane ntimukarambirwe. Ijambo ry'Imana burya niwo musima utera imbaraga. Ijambo ry'Imana nyamara nubwo turangarira mu bindi, ariko buri ijambo ry'Imana bene data niryo twahamagariwe. Ijambo ry'Imana niryo ridukwiriye mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ijambo ry'Imana niryo rikwiriye kutuyobora kuruta kuyoborwa n'ibindi. Nubwo benshi batari kunze muri iyi minsi, ariko urahirwa wowe ukunze gusoma ijambo ry'Imana, kandi urahirwa wowe ukunze kumva no gutega amatwi ijambo ry'Imana. Imana iguhe umugisha cyane. 25 aravuga ngo, nuko rero mwangereranya nande twahwana? Niko Uwera abaza. 26. Nimwubure amaso yanyu murebe hejuru. Ninde waremye biriya agashora ingabo zabyo mu mitwe zose akazihamagara mu mazina?
kuko afite imbaraga nyinshi akagira amaboko n'ububasha, nicyo gituma nta na kimwe kizimira Imana ishimwe. 27 aravuga ngo, yewe Yakobo Isirayeli, ni iki gituma wiganyira ukavuga uti Uwiteka ntareba inzira zanjye, kandi ibyanjye Imana yanjye irabyirengagiza? 28 mbese ntimwari mwabimenya? Ese nturabyumva? Ese ntiwari wabimenya? Ese nturabyumva? Imana ihoraho, Uwiteka umuremyi w'impera z'isi, ntirambirwa ntiruha, ubwenge bwayo ntiburondoreka. Imana ishimwe. 29 aravuga ngo, niyiha intege abarambiwe, kandi utibashije imwongeramo imbaraga. Imana ihimbazwe. 30 abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose. 31 ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Imana ishimwe, kandi Imana ihabwe icyubahiro. Ni ukuvuga ngo ijambo umwuka w'Imana yampaye ni ukuva Yesaya 40 kuva kuri 12 kugeza kuri 31. Imana ibahe umugisha. Rero urahirwa cyane wowe ugikunze ijambo ry'Imana. Mbisubiremo, abantu benshi muri iyi minsi rwose mana murabizi ko mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushya. Abantu mbega dukene ijambo ry'Imana, twumve yababawe, twumve ntago rikiri ngombwa, ntago rikiri kuri sigise. Ariko harahirwa umuntu ugifite inzara n'inyota byo gukiranuka, byo gushaka ubwami bw'Imana. Harahirwa umuntu ugifite inzara n'inyota byo kumva ijambo ry'Imana. Uwo muntu arahirwa cyane. Imana ishimwe, kandi Imana ihabwe icyubahiro. Hanyuma rero iri jambo riravuga ngo uburyo Imana ikomeye. Mu by'ukuri nararisomye cyangwa se numva riranganje cyane, numva hariho ikintu umwuka w'Imana ambwiye kubabwira. Mu kuri uburyo Imana ikomeye, hari igihe dusenga rimwe na rimwe tugasanga hari ntabwo dusenga Imana nk'uko iri, cyangwa ntabwo tuyivuga nk'uko iri. Imana irakomeye. Imana niyo ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwa muntu, kandi Imana niyo ivuga bikaba yategeka bigakomera. Imana niyo ikinga ntihagire ukingura. Imana niyo ikingura ntihagire ukinga. Imana niyo iguhereza, niyo iguha ntihagire ukwima. Haleluya. Imana niyo igushyira hejuru ntihagire ugushyira hasi. Imana niyo igushyira hasi ntihagire ugushyira hejuru. Mbega ubutware bwose irabufite. Imana idufashe, kandi Imana itugirire neza. Rero ninde 12 aravuga ngo, ninde wigeze kugera amazi y'inyanja ku rushyi akagira gute, akageresha ijuru intambwe z'intoki, akabona indengo yajyamo umukungugu wo ku isi, agashyira imisozi mu gipimo n'udusozi akatugera mu minzani. Imana idufashe, kandi Imana itugirire neza. Ninde se mu by'ukuri uretse no kuvuga ngo uragera ngo ninde wigeze kugera amazi y'inyanja ku rushyi? Mu by'ukuri uretse no kugera amazi y'inyanja ku rushyi, mu by'ukuri uretse n'ay'inyanja tu, amazi yuzuye basi nayo sibye kari menshi. Ufashe amazi yuzuye igikombe ukayashyira gutya ku rushyi, wayagera ukavuga ngo afite ikigero iki n'iki, ukavuga ngo akwiriweho rwose. Noneho rero ijambo ratubaza ngo ninde ubasha kugera gutya amazi y'inyanja akayashyira ku rushyi gutya? Ntawe mu bisi no mu bo mu ijuru ntawe wabishobora, uretse nyiri ijuru, uretse nyiri ibihe, uretse Imana yo mu ijuru. Ninde wabishobora? Ninde mu by'ukuri? Oya, ntawe. Uburyo Imana yacu ikomeye, iyo rero ibasha kuyafata gutya ikayashyira gutya ku rushyi bigakunda, ikayagera, ikamenya ikigero cyayo, kandi niko kuri ku ijambo ryayo. Imana idufashe, kandi ninde cyangwa ninde wageresha ijuru intambwe z'intoki, cyangwa se pate akavuga ngo pate imwe, pate ebyiri, pate eshatu, akavuga ngo ijuru rifite pate zingana gutya, cyangwa se ijuru rifite
mbega nuvuga ngo ukagera ukajya intambwe z'intoki ugatera pati ukavuga ngo ijuru rifite pati zingana gutya cyangwa ijuru rirangana gutya. Mu by'ukuri mu batuye isi cyangwa mu batuye ijuru nta muntu uzi uko ijuru ringana uretse uwariremye, uretse uwaremye ijuru n'isi, ni ufite ubwo butware, ni ufite ubushobozi. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Uretse no kuvuga ngo se intambwe z'ijuru ngo wazimenye. Mu by'ukuri uretse n'intambwe z'ijuru harimo n'abantu batazi intambwe z'inzu batuyemo. Ndavuga pate nyine ugatera pate ukavuga ngo inzu yanjye ifite pate zingana gutya cyangwa se inzu ntuyemo ifite pate zingana gutya. Ntago ntekereza ko hariho n'umuntu ubizi, ntawabishobora. Rero kuko Imana ikomeye, kuko Imana ifite ubutware, kuko Imana ifite ubushobozi, ubwo butwari irabufite. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Nuvuga ngo Imana izi ntambwe z'intoki zigize ijuru. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Cyangwa se ninde wabona indengo yajyamo umukungugu wo ku isi agashyira imisozi mu gipimo n'udusozi akatugera mu minzani? Mu by'ukuri ninde wamenya indengo yajyamo umukungugu wo mu isi, umukungugu uko ingana? Ninde wamenya mbwira, hari umufuka uzi cyangwa hari igitenga uzi cyajyamo umukungugu ugize iyi si? Ntago nta mufuka wabona, ntago wabona ikintu kigera kijya kijyamo umukungugu uri hano ku isi. Rero kuko Imana ikomeye, ibyo byose nabitekereje, ibyo byose naje gusanga Imana niyo ikomeye, niyo ibasha kugera ikamenya ngo uyu musozi ufite ibiro bingana gute. Natekereje ndavuga nti se agashyira imisozi mu gipimo n'udusozi akatugera mu minzani, mu bakomeye bo mu isi, ko abantu bize ari abanyabwenge. Mu by'ukuri ninde wamenya uyu musozi ngo urapima gutya? Mu Rwanda reka tugende tumubaze, uretse ko wenda naba ngiye no nakure, reka mvuge mu Kigali. Mu by'ukuri cyangwa se naho ureba uwo musozi uri aho ngaho, utuye hafi aho ngaho, mu by'ukuri uzi ikigero cy'uwo musozi? Ese uzi Karisimbi ipima ibiro bingahe? Ese uzi Kilimanjaro ipima ibiro bingahe? Ese uzi mbega umusozi waba uzi wenda unaciriritse atari n'iyo ngiyo irenze? Nakubaza ngo ninde ukomeye wo mu isi wavuga ngo afite ubutware n'ubushobozi bwo kumenya ngo uyu musozi urapima gutya? Uretse nyir'ibihe, uretse nyiri ugukomera, uretse uwaremye ijuru n'isi. Uburyo Imana igize gute ikomeye? Imana irakomeye. Rero buriya irabizi byose, ibizi ngo umukungugu wo ku isi nawushyira muri iki kintu bigakunda cyangwa se ukajyamo uyu musozi gutya na gutya waha n'aha ibasha kumenya ngo urapima gutya. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Imana irakomeye, Imana irahambaye. Niyo ibasha kugira gute? Niyo ibasha kumenya inyenyeri? Yavuze ngo turebe hejuru twitegereze. Niyo ibasha kumenya inyenyeri, ikamenya ukwezi, ikamenya izuba. Niyo ibasha kuzihamagara zikitaba kandi mu mazina yazo, please. Ibasha kuzihamagara mu mazina yazo ikamenya, ikabizi ngo buri nyenyeri izi nyenyeri zibarizwa muri uyu mutwe umeze gutya na gutya. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Amoko y'inyenyeri Imana irayazi, ikamenya ngo buri nyenyeri ibarizwa ahangaha kandi zose iziza amazina. Ninde wo mu isi wabishobora uretse kubeshya? Ntawe. Imana yacu irakomeye, Imana yacu irahambaye. Ntabwo nzi uburyo nayikubwira, ariko njyewe iri jambo navuze ngo ariko ubundi umuntu agira ubwoba bw'iki? Ibasha kumenya ibyo byose, ifite ubwo butware, iri hejuru y'ibintu byose, ntugire ubwoba. Nagira ngo nkubwire ngo ibikubaho iba yabyemeye, ibinabizi, ntugire ngo hari ikintu kikubaho itakizi. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Reka twihute
twisomere hano ku murongo wa 27 wava ngo yewe Yakobo Isirayeli, ni iki gituma wiganyira ukavuga uti Uwiteka ntareba inzira zanjye kandi ibyanjye Imana yanjye irabyirengagiza? Ahangaha hari Yakobo, reka nkubwize ukuri, hashyira izina ryawe, uvuge ngo yewe Donata, yewe Donati, yewe Donatira, yewe Clementina, Imana irakubaza cyangwa se Kristo arakubaza, niki gituma wiganyira, niki gituma niganyira, nkavuga ngo Uwiteka ngo ntareba inzira zanjye? Imana irazizi inzira zawe, inzira zawe zose Imana irazireba, ndetse iyo uryamye usinziriye irakureba, kuko Imana itagira ikintu na kimwe, nta kintu na kimwe ihishwa. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Iyo ndirimbo ndayikunda cyane, nubwo ntayizi neza, ariko ibikugoye ibikuruhije ikoreze Uwiteka Imana yawe irabishoboye. Iyo ndirimbo ibashimishe, ntabwo nyiza ariko ni ya sauti, ngo ni sauti. Nuvuga ngo rero inzira zacu Imana irazireba, kandi nta mpamvu yo kwiga, mureke twe kwiganyira, kuko Uwiteka kwiganyira, uvuga ngo ni iki gituma Uwiteka arakubaza ngo ni iki gituma wiganyira, uvuga ngo Uwiteka ntareba inzira zanjye kandi byanjye Imana yanjye irabyirengagiza. Ntabwo ibyirengagiza nyine nk'abantu ushobora kureba ukabona Imana ntikwitayeho, ukabona Imana yarakwirengagije, ukabona bukwiriyeho ireba, ukabona mbese izuba rikurengeyeho ireba. Imana irabizi, Imana irabikurikirana. Wikiganyira ne kwiganyira, twe kwiganyira, kuko nta bitubaho Imana itabizi. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Iratubaza ngo mbese ntiwari wabimenya, ese nturabyumva? Imana ihoraho, Uwiteka umuremyi w'impera z'isi, haleluya, ntirambirwa, icyo ni kimwe, ntiruha. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Uwiteka umuremyi w'impera z'isi ntago arambirwa, ntaruha. Oya, ni ukuri. Abari mu kazi, abayibere arimo abikurikirana, uwacu we yahoze kare anamvishije hari ukuntu yabivuze, aravuga ngo Imana yakirwana nk'intama, haleluya, hanyuma yarangiza ikanesha nk'intare cyangwa igatsinda nk'intare. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Ntago Imana irwana ngo wumve ngo irarwanya ngo bange mbese imirindi ngo byakomeye, irwana mbese yicecekeye gake gake, nta ntambara ku Mana. Iyo ibikora muri gahunda zayo, ibikora mu bumana bwayo, nta mpamvu yo kugira ubwoba, nta mpamvu yo gutinya, kubera yuko Uwiteka umuremyi w'impera z'isi ahoraho ibihe byose, kandi ntaruha, ntananirwa, ntacogora. Niyo mpamvu tutagomba gutinya no kugira ubwoba, nta mpamvu yo kuvuga ngo Uwiteka araturetse, nta mpamvu yo kuvuga ngo Uwiteka aratwirengagije. Oya, ntagatwirengagije, kuko iyaza kubikora, iyaza kuba atari kudukurikirana gato kadogo, tuba twaribagiranye, tuba tumeze nk'umukungugu wo ku munzani. Buriya uyu mukungugu wo ku munzani nyine, iyo wamaze kugeraho, nyiri umunzani yagiye gupima, ashobora guhunguraho, ugasanga umukungugu uhise uvaho. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Imana iradukunda, ntabwo yatureka, ntabwo yaduhana, ahubwo iradukunda. Imana itwitayeho, Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Haravuga ngo ubwenge bwayo ntiburondoreka. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza, ngo ntiruha, ntishogora, ahubwo ubwenge bwayo ntiburondoreka. Ibintu biri gukora ibikora mu bwenge bwayo, ntago wamenya nk'umuntu uva ngo ariko ubundi ibigenzi te, ntago wamenya uko ibigenza, ntiwamenya uburyo ikora, ntiwamenya uburyo irwana. Nyine mu bumana bwayo tubiyiharire, tuyihorere, ikora akazi kayo tutayivangiye mu madosiye. Nta nubwo byanadukundira Deboro, uretse kwijojota, uretse kurira, uretse guhuguruka ukihopfora ukumva uri ijojosa, ariko oya, nta kintu na kimwe byatugezaho rwose. Nta nubwo byabuze Imana gahunda yayo, ahubwo gahunda iba ifite ku muntu. Iravuga ngo warira utarira, gahunda ngo ufiteho ni iyo ngiyo, kandi ngomba kuyisohoza. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. 29 aravuga ngo ni
iyo haleluya iha intege abarambiwe kandi utibashije imwongeramo imbaraga. Imana ishimwe. Mirongo itatu aravuga ngo abasore b'imigenda bazacogora baruhe n'abasore bazagwa rwose. Mirongo itatu na rimwe aravuga ngo ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere. Imana ishimwe. Bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Niyihe intege abagize gute abarambiwe kandi utibashije imwongeramo imbaraga? Ushitse intege, urananiwe, urumva hari ukuntu ucogoyemo. Imana niyo ibasha kuguha intege, Imana niyo ibasha kuguha imbaraga. Nagira ngo nkubwire ngo ntugire ubwoba, Imana irahari kugira ngo iduhereze ku mbaraga abananiwe, abacogoye, abumva bikomeye. Imana irahari kugira ngo iduhereze ku mbaraga, kugira ngo iduhe gukomera. Kandi niyo ihereza intege abananiwe. Mbese Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Nagira ngo nkubwire ngo abasore b'imigenda bazagenda baruhe, ariko abategereza Uwiteka. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege. Imana ishimwe. Tegereza Uwiteka wihanganye, tegereza Uwiteka unezerewe, tegereza Uwiteka nawe azakuneshereza, nawe azakurwanirira. Abategereza Uwiteka abo ngabo barahirwa cyane. Bazasubizwamo intege, bazasubizwamo imbaraga, bazatumbagira mu kirere, bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kuruha. Imana ishimwe. Bazagurukisha amababa nk'ibisiga, Imana ihimbazwe cyane. Baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Abategereza Uwiteka, Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Niba unaniwe, niba ucogoye, bwira Imana iguhereze ku mbaraga, kuko niha intege abarambiwe. Kandi utibashije, Imana imuhereza ku mbaraga. Imana iramushoboza kandi Imana iramuneshereza. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Nibyo ngibyo Imana yampaye kugira ngo mbahereze. Hari ukuntu wenda nshobora kugusobanurira ntubyumve, cyangwa ukabyumvaho gake, ariko umwuka w'Imana abashije kugusobanurira byarushaho kugenda neza kuruta uko ngiye nagusobanurira. Gusa iri jambo ni ry'Imana yampaye, ngo yavuze ngo yambwiye ngo, cyangwa se yanyemeje kukubwira ngo uburyo ukomeye ubashe kwitegereza hejuru, urebe inyenyeri, urebe izuba, urebe ukwezi, nibasha kugena ibihe byayo, nibasha kumenya igihe imvura iragwira, nibasha gutanga imvura. Ni mbese Imana irakomeye. Nawe ushubije amaso inyuma wabona Imana ikomeye, tutarebye no kuri ibyo bya rusange. Niba Imana ibasha kumenya ingero ikavuga ngo uyu musozi uragera gutya, niba Imana ishobora kureba umusatsi ikavuga ngo uyu musatsi w'umuntu ndawuzi, nzi umubare wawo, nuvuga ngo nawe nyir'umusatsi cyangwa nyir'ubwite ntabwo uzi umubare w'umusatsi wawe. Ariko Imana, haleluya, Imana yo ibasha kumenya umubare w'umusatsi wanjye. Imana ikabasha kumenya umubare w'umusatsi wawe. Imana ibasha kumenya mbese buri kimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Rero numvaga nta bwoba, numvaga tudakwiriye gutinya, numvaga tudakwiriye kugira ubwoba, kuko Imana niyo ifite urufunguzo rw'ibizaba, niyo ifite urufunguzo rw'ubuzima bwa buri muntu uwo ari we wese. Ibikubaho byose rero Imana irabizi. Niyo mpamvu nakubwira ngo komera wikiganyira, ngo uvuge ngo Imana ntabwo yitaye ku nzira zawe, ngo Imana ntabwo ikwitayeho, ngo Imana ntabwo iri kukureba. Imana irakwitayeho kandi nta iragukurikirana. Imana niyo imenya uburyo uryama. Reba uburyo umuntu aryama, akaryama nyine tu agasinzira, ariko Imana ntibura aho ikora cyangwa nibura ikikoresha kugira ngo ukanguke iyo yagennye ko uri bukanguke. Kuko iyo umuntu asinziriye mu by'ukuri aba atazi iyo ari, aba yagiye. Ariko iyo Imana itaragukuraho amaboko, Imana ikemeye kuba kuri iyi si, ntabwo nzi ukuntu ibigenza, ukajya kubona ukabona urakangutse. Rero nta muntu ubigiramo uruhare kugira ngo mugenzi w'undi akanguke. Nubwo mwamuryamanye, ashobora kuryama Imana itaramukangura, wowe wakangutse, wanamukangura bikanga. Ariko Imana igihe nyine yamukangurira akaba aribwo akanguka. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza.
Rero narinje kukubwira ngo wakire neza ijambo ry'Imana, kandi icyama rikaba rigize icyo rikumarira mu bugingo, icyama ukaba wumvise gukomera kw'Imana, ukaba ubyibukijwe, wende warunabizi ariko urabyibukijwe uburyo Imana ikomeye. Mu by'ukuri Imana irakomeye, Imana ikomeza kudukurikirana, Imana ikomeza kutwitaho, irakomeye rwose, kandi dushingiye kuri ubwo gukomera kwayo, niyo mpamvu tutagomba gutinya, niyo mpamvu ugomba kuryama ukizigura, niyo mpamvu ugomba gutuza ukavuga ngo Uwiteka ukomeze ubikurikirane, ukomeze unkurikiranire ibyanjye, ukomeze umbere maso, mbese ukihereza Uwiteka agakomeza akagukurikiranira ibyawe. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Ndagushimira cyane wowe ufashe umwanya wo kumvira ijambo, kandi Imana iguhe umugisha. Imana irakomeye ku buzima bwawe, Imana irakomeye ku buzima bw'igihugu cyacu, ndetse ku isi yose muri rusange. Imana niyijya, nta muntu ukomeye wa mu isi cyangwa wo mu ijuru. Oya, ibi biba hano kuri Imana iba yabyemeye setu, kuko iba itabyemeye nyine ntabwo byaba, ntabwo byakunda. Rero niyo mpamvu tutagomba kugira ubwoba ngo ibikuba biracitse ngo byakomeye. Oya, ntugire ubwoba, ukomeze uhumure, ukomeze ukomere. Yesu ni byose kumufite, kandi igihe nikigera tuzataha. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Turagushimiye Mana nyir'ibihe, tugushimiye ijambo ryawe wandikishije. Urakomeye ni ukuri, urahambaye. Ntawagukoreye uzikorera amaboko, nta n'uwagukoreye uzitangira amatama. Mwami Imana nyir'ibihe, turagushimiye kuko uburyo uhambaye. Hari igihe tugusenga nkaho tukagusenga nk'uciriritse, cyangwa nkaho tutakuzi, ariko ubwo tumenyesheje uburyo ukomeye, ubwo twibukije uburyo ukomeye, unyemerere cyane mu izina rya Yesu. Uduhe imbaraga zo kugusenga nk'ukomeye, kugufata nk'ukomeye, kuko ijambo rye ryaratubwiye ngo uko umuntu agufashe niko umuzira. Rero uduhe kugufata nk'ukomeye, uduhe kugusenga nk'Imana ikomeye, kugira ngo nawe twiyereke nk'ukomeye. Izina rye rihabwe icyubahiro. Urakoze. Hereza umugisha abagore, abagabo, abana, abasore n'abakobwa. Uhereza umugisha umuntu wese ubashije kumvira ijambo, kandi ugire icyo ukora, ugire ukomeze kwiyereka ubwoko bwawe, ukomeze kwiyereka abantu bawe, kandi ujye ukomeza gukora imirimo n'ibitangaza mu gukomera kwawe. Ukomeze uremere benshi amashimwe, dukomeze guhura imbere y'amaso yawe tugushima, tugushima ibyatubaye, tukuragije n'ibiri imbere. Mu izina rya Data wa twese, Umwana n'Umwuka Wera, amen.